Umukiza abe hamwe namwe bene data nshuti z'umusaraba abo dusangiye gucungurwa mwese muduteze amatwi muri mwanya w'ijambo ry'Imana turabasuhuje nimukomere mu mwami Yesu no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi tubifurije umugisha w'Imana. Nitwa Pierre Celestin Uwiringiyimana Imana dushimiye Imana iduhaye n'uyu munsi kugira ngo tuganiremo ijambo ry'Imana. Imana ihimbazwe. Turasoma Abaheburayo igice cya 12 umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Umunsi ubanza twasobanuye umurongo wa mbere ariko munyemerere dusome dusobanuye n'uwa kabiri. Umurongo wa mbere haruze ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicucu cy'abahamya bangana batyo twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba dusiganirwa aho dutegekwa twihanganye dutumbira Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera kandi ari we ugusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere ntiyita ku isoni zawo yicara iburyo bw'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Umunsi wabanje twasobanuye iri jambo rivuga ngo twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba. Turashimira Imana yabanye natwe muri iri jambo. Kuri uyu munsi turavuga kuri iri jambo riri muri uyu murongo wa kabiri rivuga ngo tutumbire Yesu wenyine kuko ari we banze ryo kwizera kandi ugusohoza rwose. Turatinda kuri iri jambo rivuga ngo yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere ngo ntiyita ku isoni zawo. Imana ishimwe. Turashimira Kristo wihanganiye umusaraba ntiyite ku isoni z'umusaraba ahubwo akemera kwakira isoni zawo kugira ngo adukize. Imana ishimwe. Iri jambo rifite icyo rivuze ku buzima bwacu. Kuba Kristo yarihanganiye isoni z'umusaraba nta cyaha yakoze biravuze ngo natwe dukwiriye kwakira isoni z'ibyaha byacu kuko twabikoze. Umuririmbyi yaravuze ngo nta soni mfite uretse iz'ibyaha byanjye zajya nirata gusuba umusaraba. Isoni z'ibyaha nizo zonyine tugomba kugira nta kindi. Ntabwo ugomba kugira isoni z'uko uri guhamya Yesu. Ntugomba kugira isoni z'uko uri umurokore. Ntugomba kugira isoni z'uko hari icyo wemera cyo mu Mana. Ahubwo ugomba kugira isoni gusa z'ibyaha kugira ngo ubeho kubw'umusaraba. Haleluya. Imana ishimwe. Kristo yemeye kwakira isoni z'umusaraba nta cyaha yakoze. None wowe uzatinya kwakira iz'icyaha wakoze? Bibutse ko umuntu adashobora gukira icyaha kimwizingiraho vuba atemeye kwakira isoni zacyo. Hari abantu bazi ngo bazakira icyaha batakiriye isoni zacyo. Ntibishoboka. Iyo ukoze icyaha ugomba no kwemera kwakira isoni zacyo kuko mu kwemera isoni zacyo ukacyatura nibwo ubonamo imbabazi. Iyo ushatse kwatura icyaha mu busirimu mu cyubahiro ukagihisha ugashaka kucyatura kitagukojeje isoni kugikira birakuvuna. Aho ni hahandi usanga umuntu akoze icyaha aragera apfukamye, Mana nta wundi nabibwira, nifite isoni, mfite ipfunwe ryo kujya kubibwira abantu ngo bansengere. Ukakigumana mu mutima ntiwemere kwakira isoni zacyo ariko ngo ucyature ukibabarigwe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo uhishira ibicumuro bye ntazagubwa neza, ngo ari kubyatura ubivuga akabyatura niwe ubabarigwa kandi niwe uhabwa imbaraga zituma binesha kwakira isoni z'ibyaha wakoze kuko Kristo we yakiriye iz'umusaraba nta cyaha yakoze. Wowe rero ubwo wabikoze emera unakire isoni zabyo ariko byatura ubivuge ubabarigwe, wibihisha, wibyongorera abantu nabo b'abanyantege nke batagize icyo bagufasha, ahubwo byature ubabarigwe. Sanga bene data tanga icyifuzo bagusengere wemere kwakira isoni zacyo ariko ubabarigwe. Tugeze mu gihe kuvuga ikintu cyitwa ngo kwatura ari igitangaza, abantu barabyumva bakavuga ati oya, ibyo byasenya ingo, ibyo byandagaza abantu, ibyo bituma abantu babasuzugura, ibyo bituma abantu bababona nk'abapagani. Ariko si byo, uwo ni umwuka w'ubuyobe waje mu bantu. Iteka ryose wamaze gukora icyaha ugomba no kwemera kwakira isoni zacyo kugira ngo ugikire. Kristo yemeye kwakira isoni z'umusaraba kandi ntacyo yakoze. Yari Imana, yabambwe yambaye urubindo, izo soni arazakira kugira ngo nawe muri we uzakira isoni z'ibyaha biciye mu kubyatura ukabivuga ukamuhamiriza imbere y'abantu yuko utsinze ibyaha kandi kubyatuye kubivuyemo. Izo soni nubwo zagukora muri uwo mwanya ariko ahita kwambika. Imana ishimwe. Adamu kuva yakora icyaha murabizi ko yahise atangira kugira ipfunwe z'icyaha akoze, atangira kwihishahisha yiremera ibicocero kuko yari amaze kubona ko yambaye ubusa. Iyo umuntu akoze icyaha ahita yiyumva nk'uwambaye ubusa, niyo mpamvu atangira kwihishahisha ngo hatagira ubimenya.
wanavuga kwihana reka reka akumva ntiya akumva nibura yasanga umuntu ayiherereye w'inshuti ye akabimubwira mu matwi ariko agenda ahishahisha kuko aba yumva kiri kumukoza isoni akanga kuzakira akabihishahisha nacyo kikamwizingiraho kuko iteka ryose akomeza kugitwikira ibicocero bahita bihisha bihisha amaso y'Imana ahubwo biremera ibicocero Imana kuko ari inyampuhwe kandi ifite muri gahunda kutweza iraza ibasanga aho bari bumva imirindi yabo bakomeza kwihisha ariko irabahamagara ati nimuze bagira ipfunwe bageze ipfunwe Imana ifata inyamaswa yari ifite ubuzima itakoze icyaha idafite inenge idafite ikibazo irayica kugira ngo uyikureho uruhi rubambike ihishe isoni z'ubwambure bwabo Imana yica inyamaswa ibambika uruhu rwayo biriya byarasobanuraga ngo hari Kristo umwana w'Imana uzaba adafite icyaha udafite inenge uzambika ubusa ku musaraba agapfa kugira ngo muri we tubashe guhisa isoni z'ubwambure bwacu Imana idufashe bene data twumvira ijambo Kristo yaje gupfa yari Imana aba umuntu arangije yemera no gutakaza n'ubwo buzima bw'ubumuntu ajya ku musaraba Murebe ikintu bamukoreye bamwambuye ikanzu yari yambaye ikanzu yakuranye nayo y'icyubahiro barayimwambura bibira tubwira ngo barayimwambura bamaze kuyimwambura bamushyira ku musaraba yambaye urubindo yemera gukorerwa n'isoni ku musaraba byaravugaga ngo natwe nitwemera kwemera isoni z'ibyaha byacu tukabyatura mu izina rye tuzambikwa umwenda wera Imana ishimwe iriya kanzu Kristo cyatumye yiyambura ni ikihaka kiri soni z'umusaraba kwari ukugira ngo yambike natwe abambaye ubusa Murimbyi yaravuze ngo dore nambaye ubusa ndakwinginze unyambike Kristo akwandika iki akwandika gukiranuka kwe gushushanywa n'iriya kanzu ye ari nayo bamwambuye kugira ngo tuyambare impamvu Kristo yayiyambuye akajya ku musaraba yambaye ubusa kwari ukugira ngo natwe twambaye ubushwambagara twakira isoni z'ibyaha byacu tubyature maze adukuremo ubushwambagara twandika iyo kanzu yera niyo mpamvu mu Kristo ubwo yari ari mu rugendo rwe ngo ageze ku musaraba Imana ishimwe ngo ageze ku musaraba ngo yawukubise amaso ngo ahita awupfukama imbere ntiyatindiganya ngo uko yawupfukamaga imbere atangiye kwatura avuga ashize amanga adafite ubwoba arira ngo umutwaro wari umuri kubitugura murekura ngo umaze kumurekura ibyaha byose bigiye ngo abone uramanutse wibarangura areba inyuma aho ugiye abona uguye mu mwobo muremure mu mva irangaye Imana ishimwe ngo atangira kuririmba indirimbo ivuga ngo ndashima umusaraba ndashima na yava nziza ngo ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu wakiriye izo soni z'umusaraba ako kanya ngo ahita abonekerwa n'abagabo ayiwe Imana ishimwe ngo baramubwira ngo kuramo uwo mwenda w'ubushwambagara tukwambika ikanzu yera Imana ishimwe iyo umuntu yemeye isoni z'ibyaha agapfukama imbere y'ibirenge bya Kristo akatura akabivuga adatinya atabihishahisha nubwo yakorwa n'isoni abivuga ariko kuko ahamije Yesu na Kristo aba yiteguye kumwambura umwenda w'ubushwambagara yari yambaye ibicocere yari yariremeyeho kubera ibyaha umwuka wera aba yiteguye guhita abimwambura akamwambika ikanzu bambuye Yesu ku musaraba akamwambika ikanzu yera ariyo mirimo yo muri Kristo imirimo y'umwuka tuyambara tumaze kwikuramo bwa bushwambagara bwo muri kamere budutera gukora ibyaha mwene data unyumva niba ufite icyaha cyakwizingiyeho ejo twavuze ngo uyu munsi turareba ni icyo umuntu yakora kugira ngo agikire nuko akira isoni zacyo ukabwira Yesu ugasaba imbaraga ukabwira bene data ntutinye kwatura icyaha wakoze Ntutinye kuvugisha akanwa kawe ngo wature icyaha wakoze usabe usengerwe kuko uko wakira isoni zacyo ukakivuga ukacyatura bakagusengera ni ko Imana ikwambura ubwo bushwambagara cyakwambitse ikakwambika ikanzu yera Imana ishimwe Imana ishimwe dukwiriye kwakira isoni z'icyaha ariko tugakuramo imbaraga ziduhesha gukurwa mu bushwambagara tukambara Kristo Yesu iyo umuntu yakira isoni z'icyaha akakivuga ashize amanga ubundi reka mbabwize ukuri icyaha cyose kizana ingaruka ya mbere rero tuyibonera muri kwa kugira isoni zacyo
kuko iyo umuntu yamaze kugikora ako kanya kimukoza isoni yarimo acyatura. Ariko jyure kukorwe n'isoni akanya gato, wenda ushobora kuvuga ngo baransetse kuko mvuze icyaha nakoze, baransetse kuko mvuze nari uko nari umujura, baragusetse se bo nabaye, ninde se ukwitayeho? Ninjya kubwira uriya muntu ngo ansengere kubera iki kintu, aranseka, ninaturira umugore wanjye ko nakoze gutya, ko amafaranga najyaga amuhereza tukiri abafiyansa ari ayo nabaga nibye, aranseka. Ayiwe, ninaturira uriya muntu yuko ibintu nagize gutya byose nagezeho ari ubujura, ninaturira abo dusengana yuko inzu nubatse ari ubujura, cyangwa se nkaturira uwo tubana yuko ibintu ngezeho ari ubujura, aranseka. Hari igihe ugira ngo urasekwa nyamara ugakomeza kwiremera ibicocero uhisha icyaha cyawe, ukazatuza urimbutse kuko nuhishira ibicumuro byawe ntuzagubwa neza, ariko nubyaturuka bivuga nibwo urakira imbabazi. Kwakira isoni z'icyaha ni urufunguzo rwo gukurwamo uwo mwambaro wo gushwambagara icyaha cyakwambitse, ukakira ikanzu yera, ikanzu Kristo yiyambuye ku musaraba kugira ngo uyambare. Imana yemeye kumukuraho uko gukiranuka kugira ngo ikukwambike, kuko yamanutse afite gukiranuka kw'Imana. Niyo mpamvu iriya kanzu aricyo yashushanyaga. Ndakwinginze mwene data, akira isoni z'icyaha wakoze ucyatura ukibabarirwe udatinye. Niyo waba warakoze ibyo wita ngo birakomeye, ntugaceceke ngo ubigubane mu mutima wawe bikwambike ubushwambagara, urinde ugenda bikwizingiraho bikwizingiraho. Impamvu bikomeza kugaruka, ntabwo wigeze ugira imbaraga zo kubyatura ngo n'abandi bagufashe kubyirukana. Bakozi Imana babisigiwe amavuta, bafite izo mbaraga buzuye umwuka wera bagufashe, ntabwo wabyatuye ngo ubivuge, bakomeje kubihishahisha. Abantu b'iki gihe turi kugenda tugera muri za vyo zivuga, muri za vision zivuga, si ngombwa gusanga abantu, si ngombwa kwaturirana. Ibyo bavuga ngo ni mwaturira n'ibyaha, ubwo ni ubuyobe, nta muntu ugomba kumenya ibyanjye, ni njye na Kristo. Ariko ndagira ngo nkubwire, icyaha kikwizingiraho vuba, icyaha cyakunaniye kukireka, icyaha kigukurikiranye mu myaka itanu uri mu rusengero icumi, icyo ngicyo ntushobora kuzagikira ukiyaturiye, icyo ntushobora kuzagikirira mu bitekerezo byawe, kuko n'ubundi cyabasa ibitekerezo byawe, kibata umubiri wawe, kibata amarangamutima, ntushobora kuzagikira utakiri isoni zacyo. Cy'ubwacyo kiri kugushyira mu rubanza, kuko cyamaze kukwambika ubushwambagara kugira ngo ubukire, nuko wakira isoni zacyo kugira ngo Kristo wemeye kwakira isoni z'umusaraba ntacyo yakoze akikoze, namara kukoza gukuremo ubwo bushwambagara akwambika ikanzu yambuwe ku musaraba, akwambike gukiranuka kw'Imana yamanukanye, akugushyiremo, akwambika ikanzu yera, aguhe kwera, aguhe gutungana, aguhe kwezwa rwose. Mana ibafashe kandi bagire neza. Ni iki twakora kugira ngo kituvemo burundu? Nuko twakira isoni zacyo. Nubona ugikoze ujye umenya ngo Satani arakwandagaje, ntugatinye kukivuga nubwo waba utekereza ko bari buguseke. Tugeze mu gihe umuntu hari umuntu wigeze aza kumbwira guva ngo ngwino usengere, ngo ariko ni ukuri ngo ndinde gutinya kubikubwira, ngo nubwo bwose nabivuga, ngo ariko uramenye ngo nirika kucike. Ndamubwira numva rero, ubwo udashaka ko rizancika, yewe ubwo utanashaka ko nazagira n'uwo byongorera, wibimbwira mva mu matwi, ihute ugende usange delegasiyo y'abapasiteri n'abakozi b'Imana bahamagariwe uwo murimo, ubasange wihandagaze uvuge wakira isoni zacyo bagusenge. Aho kujya kwihisha kuri mwene so, hari n'abahamagara kuri telefone, nsengera ni ukuri maze gusambana, cyangwa se nsengera ndumva nguye mu ntege nkeya maze gukora ibi n'ibi, ayewe agahamagara umugenzi we uyu baririmbana agahamagara. Ndakubwiye ngo hari uburyo utazigera ukira icyaha kikwizingiraho niwiga sisiteme za gisirimu zo kuva mu cyaha. Nta muntu uva mu cyaha mu cyubahiro, icyaha kirandagaza, icyaha gitesha icyubahiro, icyaha gikoze isoni, birasaba kuzakira isoni zacyo ukagikira ukihandagaza ugasengerwa. Uzi ko hari ibyaha Imana yagiye ivuga no mu Barewi no mu kubara no mu gutegeka, ikavuga ngo umuntu nakora icyaha yihandagaje acyature yihandagaje.
ariko abantu basigaye bihandagaza bagatukisha imana bagatukisha izina ry'uwiteka ariko bagashaka kwihana mu byubahiro bagashaka kwihana mu matwi y'abantu bagashaka kwihesha amahoro ngo mu mutima ngo nzi ko naciye bugufi ngo nabibwiye imana reka mbabwire si ukubatera ubwoba ariko icyaha kikwizingiraho vuba ntabwo uzagikira utakiriye isoni zacyo imana igufashe kandi ikugire neza jambo riravuze ngo dutumbire yesu kuko ari we wenyine banze ryo kwizera kandi ugusohoza rwose ngo yihanganiye isoni z'umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere nubwo uyu munsi watekereza ko kucyatura byagukoze isoni ariko imbere yabyo imbere yo kucyatura hari ibyiza hirya yo kucyatura hari ibyiza yihanganiye isoni z'umusaraba ngo kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere ngo yajyaga areba isoni zawo ngo ariko yarenze amaso hirya y'izo soni z'umusaraba ngo akareba amaze kuzuka akareba itorero rizava mu maraso ye rikava mu rubavu rwe imana ishimwe ngo akareba intebe y'imana y'iburyo bw'imana azicaraho akareba icyubahiro azaba afite yimanye n'itorero ingoma y'imyaka igihumbi ngo ibyo byose yabireba ngo agatumbira hirya muri Yerusalemu nshya yo mu ijuru ubwo tuzabana n'imana nawe iteka ryose ayiwe ngo ibyo yabireba ngo akavuga ngo uko biri kose isoni z'umusaraba ntacyo zivuze kuko hari ubwiza n'icyubahiro nzahabwa hanyuma niyo mpamvu ijambo rivuga ngo arangije byose ngo yahawe guhabwa izina rishya kugira ngo amahanga indimi amoko ibyo mu isi yose n'ibiri mu ijuru byose byikubite hasi mu izina ry'uwo mwana w'imana imana ishimwe ubwo rero ibyo yarabirebaga bimushyizwe imbere ngo akarenza amaso isoni z'umusaraba akareba icyo cyubahiro akihangana nawe uyu munsi satani ari kukubwira ngo nucyaturura bukojejwe isoni nubivuga baraguseka kuko bari bazi ko ufite imirimo mu rusengero nuvuga burya ko wibaga bazaguseka nuvuga yuko wajya gubeshya bazaguseka uzi ko hari abantu baba barubatse izina ariko ari ikinyoma imana ikaba ibizi mu mitima yabo babiziranyeho n'imana yuko ibyo bubatse abantu bazi ngo nibyo ariko ari ikinyoma umuntu akazenguruka atanga ubuhamya cyangwa se yivuga cyangwa se yitaka cyangwa se avuga anahugura abandi ariko mu mutima we n'imana bakaba babiziranyeho ko yubakishije ukuri ikinyoma abantu bakabazi ngo ni ukuri ariko imana ibizi ko fondasiyo y'ibyo avuga ari ikinyoma ayowe ibyo byose satani iyo ugiye kubyatura ugiye kuvuga ukuri ngo abo wabeshye ubabwize ukuri satani arakugatoya waba usebye abantu baguseka ntiwazagera kuri iriya ntebe kandi abantu bari bamaze kukugirira icyizere kuko akomeje kukubwira ngo bihishe ugakomeza gufata ibicocero ayiwe ukabihisha ku cyaha urimo urakora cyangwa se ukabikenyereraho ukarushaho kwibwira ko uri kwikiza ukanga kwakira isoni zacyo ariko ukazarimbuka kuko imana ntigirya ruswa imana nta muntu izinjiza mu bwami bw'imana ikoresheje purigatori nk'uko bamwe babyibwira by'ubuyobe biragusaba gukiranuka ijana ku ijana biragusaba kwezwa biragusaba gutunganya biragusaba kuba umunyakuri kuko aho ujya ni mu kuri kandi ukubyaye ni imana y'ukuri nawe ugomba kuba umwana w'ukuri umutima wawe umuritswe n'ukuri imana ikabona nta manyanga nta ngingimira ikabona neza bimeze neza rero ndagusaba kugira ngo wakire isoni z'icyaha nubwo wakumva ko bigutesha agaciro ariko tumbira ingororano uzabona nyuma yo kwihana tumbira ubwiza uzahabwa nyuma yo kunesha icyo kibi tumbira ikanzu yera uzambara nyuma yo gukurwamo ubwo buswambagara wirebe isoni zagukora mu minota ibiri uri kwatura wirebe ikibazo wagira baguseka wireba ngo bazabivuga ko nihanye ibyo wibyitaho tumbira gatoya icyubahiro uzahabwa mu bwami bw'imana bitume wemera kwakira isoni z'umusaraba isoni z'icyaha kugira ngo ubone kwambara ikanzu yera kwambara gukiranuka kw'imana imana iguha umugisha kandi ikugire neza dusenga imana data mu izina rya kristo yesu ndagushimiye kuko uri umwami w'amahoro kandi kuko uri ibyiringiro by'abasenga ijambo riravuga ngo dutumbire yesu wenyine kuko niwe banze ryo kwizera ngo ni nawe ugusohoza rwose ngo kuko ngo yihangane isoni z'umusaraba ngo yemera kubabazwa ngo kubw'ibyiza byamushyizwe imbere arenza amaso isoni z'umusaraba arenza amaso agahinda ko ku musaraba arenza amaso intimba yo ku musaraba ngo abone ubwiza n'icyubahiro azahabwa hanyuma ngo aremera niko natwe dukwiriye kurenza amaso isoni icyaha cyadutera dukwiriye kurenza amaso ibyubahiro dufite byo mu isi nyamara twambara ubucocero
n'ubushwambagara dukwiriye kurenza amaso amatitire twaba dufite ayo ariyo yose n'abo twaba twitwa abo mu isi ariko byose byubakiye ku bushwambagara ibyo byose dukwiriye kubirenza amaso ahubwo tukemera kwakira isoni z'ibyaha twakoze tukabyatura kugira ngo tubibabarirwe hanyuma tukareba ubwiza n'icyubahiro tuzahabwa mu itorero hanyuma ibya kabiri yo duha agaciro sina ry'Uwiteka nirishimwe ushimwe kubwira ijambo duhe kwakira isoni z'ibyaha nk'uko umurimbyi yavuze ngo nta soni mfite uretse z'ibyaha duhe kwemera kuza imbere yawe dusa n'abambaye ubusa ariko twambike umurimbyi yaravuze ngo dore nambaye ubusa ndakwinginze unyambike ubundi iyo umuntu amaze gusanga yari yambaye ubushwambagara yemera kwakira isoni zo kwambara ubusa agakura ahubwo ubushwambagara akagaragara nk'uwambaye ubusa ako kanya hari uburyo umuntu yatura abantu bakavuga ngo ni ukuri yiyambitse ubusa ngo avuze byose nibyo arasa n'uwiyambitse ubusa kuko akuyemo ubushwambagara yari yambaye ariko nubwo yabaye nk'uwambaye ubusa ahita ajya imbere ya Yesu avuga ngo dore nambaye ubusa Yesu akavuga ngo ngwino nkwambike niweho napfiriye niweho namburiye ikanzu kugira ngo uyambare iyo twiyambuye ubushwambagara nibyo twibwira ko ari byo tugenderamo ariko ari ubushwambagara n'imirimo twibwira ko dukora ariko ari ubushwambagara ibyo byose tukabyiyambura tukatura ibyaha dukorera hiherereye tukavuga tugatinyuka tukabwiza Imana ukuri tugasaba Imana kugira ngo idukomereze amaboko tukinginga bene Data bakaturamburaho ibiganza bakadusengera tuba dukuyemo ubwo bushwambara tugasigara nk'abambaye ubusa ariko Yesu araza ngo reka mbambike iyo wemeye kwakira isoni z'icyaha Imana iguha kwakira ikanzu yera yo gukiranuka kw'Imana ndagushimiye mwami Yesu reka uduhe kubyakira kugira ngo abera bawe batunganyirizwe kuba umubiri umwe nawe kugira ngo abera bawe bezwe berezwe mu ijambo ryawe kuko iki ni igihe cyo kwezwa kuko umugeni ari bugufi gutaha duhe kwezwa tudatinya duhe gutunganya ibigomba gutunganywa duhe kumesera ibishura byacu mu maraso yawe kuko iyo ariyo nzira kuko aho iryo niryo rembo aho ubwo ni rwo rufunguzo rutwinjiza mu munezero wo hanyuma mu bwami bw'Imana aho itorero rizabari kumwe n'umukwe izina ry'Uwiteka nirishimwe wahabwa icyubahiro kubwira ijambo ukize imitima y'abaryumvishe bakaryizera mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Imana ibaha umugisha mu izina rya Kristo Yesu.